Yes, muraho neza. Nje tugiye kujyana muri kino kiganiro nitwa Landwar Kwizera, nkaba ndi Gold Executive w'ino company House Achiever, a man of God, nkaba ndi Gold Executive Prime we wa company ngiye kubasobanurira bita Alliance Motion Global, yatangiye 2006 yitangira muri Philippines, ikomeza mu bindi bihugu, yageze muri Afurika bwa mbere 2012, aho bita Nigeria, igera muri East Africa, Uganda. 2015 yageze mu Rwanda bwa mbere 2017, ariko yemeye ku mugaragaro 2018 nka kampani nziza ifite abantu bayihagarariye. Uno hagati yitwa Dr. Edward Kabatong, akaba ari we CEO wa kampani, ndetse Francis Miguel akaba ashinzwe icungamutungo. Si ibyo byonyine, John Spring akaba ashinzwe kwagura ibikorwa bya kampani ku isi. Nka kampani nziza yemeye mu Rwanda ifite abantu bayihagarariye, uyu yitwa Eliezer De Vera, akaba ari we country manager n'umwunganizi wiwe Jane Rose Gonzague, ndetse na international trainer ushinzwe amahugurwa, ushinzwe kwigisha no guhugura, akaba yitwa Geraldine Ndez, ndetse tukaba dukorana na Ecobank ndetse na GT Bank, tukaba dukora guhera ku wa mbere kugera ku wa gatandatu. Company nziza iba ifite mission nziza. Kampani yacu ifite misiyo ebyiri igenderaho. Misiyo ya mbere ni ukurinda no gusigasira ubuzima bw'umuntu, ndetse no gufasha umuntu usanzwe gutera imbere cyangwa guhinduka umumiliyoneri utangaje, mu rwego rwo kugabanya ikibazo cy'ubukene n'ubushomeri ku isi ndetse mu Rwanda muri rusange. Urabizi neza yuko abantu baravuga ngo utera ureze arabwibanza. Kampani yacu iravuga ngo mbere yo kujya gufasha abandi kugira ubuzima bwiza, banza wihere ubwawe. Niyo mpamvu ndahari kugira ngo mbashe kukwereka ese ni gute wagira ubuzima bwiza. Urumva abagabo batatu bonyine ntabwo babasha gusavinga isi, ntabwo babasha gukemura ibibazo byaba bijyanye n'ubuzima, ndetse ku bijyanye n'amafaranga cyangwa ku bukene ku baturage batuye isi. Niyo mpamvu bahise bashaka umufatanyabikorwa wa mbere, ari wo uruganda ruherereye muri Amerika bita Nature's Way, aho ruherereye muri Green Bay, rukaba rufite experience irenga imyaka 50, rukaba rufite product line zirenga 700, ndetse tukaba dukora n'aba medical doctors barenga 200, harimo aba herbalist ndetse n'aba scientist bashinzwe kudufasha kugira ngo dufashe abantu kugira abantu bagira ubuzima bwiza. Si ibyo byonyine, hakaba hari ibindi bigo by'ubuziranenge byamaje kwemeza yuko uburyo dufashamo abantu ku bijyanye n'ubuzima byemewe. Ikigo cya mbere nicyo bita Halal. Halal bivuga ni ikintu cyemewe, ni ikigo cy'abayisilamu giherereye muri Qatar, ndetse n'ikintu bita kosha giherereye muri Israeli. Si ibyo byonyine, hari n'ikintu bita DSM. Yes, kugira ngo ibashe gufasha abantu kwirinda ibibazo by'umutima. Si ibyo byonyine, hakaza n'indi bita IMS ishinzwe gufasha abantu kugira ngo bagire uruhu rwiza. Si ibyo byonyine, WIDA ishinzwe gufasha abantu kuri kwirinda kubyibuha, haba abantu bakeneye kunanuka, bamwe bakora siporo bashaka kuba fit, ndetse ikaba ifite experience y'imyaka irenga 70. Si ibyo byonyine, nk'uko nababwiye iyo yari company profile. Noneho tugiye kwinjira ku bijyanye n'ubuzima. Abantu bavuga ngo ibyo urya ni byo bibasha kwerekana uwuriwe, nutrition talk. Ubusanzwe umuntu agizwe n'ibice bitanu, akarimangingo, uteranyije akarimangingo, bibyara icyo bita tissues. Ama tissues yakwegeranya agakora icyo bita organ. Organ zakwegeranya zigakora icyo bita system. System ikaza gukora body. Ikintu gishimishije nakubwira, kuba umaze kumenya yuko ino serire niyo fondasiyo y'ubuzima bwawe. Ushaka gusenya inzu, wagenda ugahirika fondasiyo, inzu yose ihita igera hasi. Andi makuru nakubwira ababaje, nta mudokteri n'umwe utuye isi ushobora kuvura indwara ziterwa na kano karemangingo cyangwa zataka karemangingo. Kano karemangingo iyo kangiritse gahita gahereza icyo bita ama tissues. Tissues zakwangirika zigahereza icyo bita organ. Organi zakwangirika ni hahandi usanga umuntu bamukuyemo impyiko, ngo umuntu ngo bamukuyeho akaboko bagaciye. Kubera yuko abadokteri ni beza baradufasha, byose biba byapfiriye kuri ino serire. Ino serire iyo yangiritse rero bihereza ama tissues. Tissues zakwangirika zikata organi yose ikaba irangiritse. Kwa muganga igisubizo ni ugushiririza cyangwa kuvanaho ya organi. Ariko twebwe amakuru meza mufitiye ni uko abadokteri bacu 200 wabonye bazanye igisubizo hagati aho, ngo dukomeje organe iyo yangiritse zihereza sisitemu. Nandi wumva amasentome ngo umuriro, ngo amaso yatukuye, ngo arimo gutitira, ngo agize umubyi yabyimbye, amasentome amwe n'amwe akagenda agaragara, ngo umutwe muramurya ni ibimenyetso by'indwara runaka. Ndetse si ibyo byonyine, body yangiritse ni hantu umuntu aba yitabye Imana.
ikintu nakubwira reba karima ngingo kazima reba ukuntu kaba gasa kari normal katarahura n'ibyoni by'abasirikare n'ibyoni by'umubiri amucyo bita Fred cause ariko reba gahwe n'ama Fred cause reba ukuntu gasa reba mbere ukuntu kasaga reba none hanga ukuntu gasa niyo mpamvu ba doctor bavuze ati reka turebe ikintu twakora kugira ngo dusevinge ubuzima bwa muntu bararebye bareba kuri no serire baravuga ati reka turebe ikintu twakora kugira ngo umuntu abashe kurinda kano karima ngingo iyo kamaje kwangizwa nicyo bita Fred cause reba ukuntu gasa ese wakwibaza Fred cause ziva hehe ahantu hambere ziva mu byo kurya byo mu nganda izo za hambaga ayo mafiriti ayo mavuta baba batekeshe inshuro nyinshi ikindi stress stress n'ahantu wayihungira ikirere cyanduye cyangwa ikirere kibi amazi mabi ama chemical pollution amashimo organic itabi n'inzoga biri mu byangiza karimanyiko k'umuntu medical side effect imiti yo kwa muganga ahanga hano ngiye mbashe kugusobanura neza hariho nigeze gusobanura arangira ambwira ati eh kwa muganga gute ndaje mu rugero rufatika reba abadamu bajya muri onapo ugasanga bafite ingaruka zitandukanye ngo umubyibuho udasanzwe ngo ibibyimba mu nda ngo isereri ngo guhora baruka ngo nta mavangi ngo nta bushake kubashakanye ibyo ni ibibazo cyangwa umuntu yanyweza kinini ngo umuntu agapfa amatwi kubera imiti yo kwa muganga baradufasha ariko imiti yo kwa muganga ifite icyo bita side effect niyo mpamvu usanga umudamu niba agiye kwa muganga mbere yo kumuha imiti runaka abanza kumaze si uratwite ibyo ni ibisanzwe usanzwe ubizi sibyo bakakubaze ese uratwite ese urwara igifu kubera kubaza ko imiti yo kwa muganga ifite icyo bita side effect sibyo byonyine hari umudokteri Dr. Amoni akora mu kigo gishinzwe kurwanya kanseri muri Amerika yavuze ko nukoresha imiti yo kwa muganga nicyo cyonyi cya mbere gishobora kuzangiza umwijima wawe ndetse no kugutera kanseri kuruta ba bantu banywa inzoga za marikeri aha dukomeze niyo mpamvu rero igihe unywa imiti myinshi izagenda ikugireho negative side effect ku mubiri wawe ese wakwibaza none ni gute warwanya ama Fred cause hari uburyo bubiri tugiye kuvuga nawo uburyo bwa mbere igihe ufite strong immunity system ndetse uburyo bwa kabiri bwo tugiye gutinda naho ngo nufata antioxida nibwo buryo bwonyine bushobora kuneutraliza icyo bita free radicals ese wakwibaza antioxidant twazivana cyangwa duhura he nazo cyangwa wazibona hehe si ikibazo wibazije ahantu hambere wazibona OMS yaravuze niki OMS ni ikigo gishinzwe ubuzima ku isi ariyo World Health Organization yavuze ngo kugira ngo ugire ubuzima bwiza ugomba gufata ubwoko butanu bw'imbuto buri munsi n'ubwoko butanu bw'imboga buri munsi ariko kugira andi makuru biragoye kuri buri umwe wese no ku rwego waba uriho rwose niyo waba uri umukire kajana imbuto urazibona ukurya ipera niko wakagombye kurya voka ntabwo wakagombye kujugunya imbuto ntabwo wakagombye kujugunya ibishishwa niyo mpamvu rero ku bantu bose bigoye ikindi urubuto ugomba kururya rutarengeje byibura amasaha 12 ruvuye ku giti cyarwo kandi make sure ko izo mbuto baba batarazihingishije ifumire mvaruganda niyo mpamvu rero kubera ari ibyo byose bigoye igisubizo ni ugufata icyo bita food supplement niyo solution y'ubuzima bwawe niko OMS yavuze ndetse niyo mpamvu kampani yacu yahise ibibona gutyo irangira avuga turazi n'ibindi kubera dukunze abaturage batuye isi reka dushake igisubizo cy'uko umuntu yabasha kugira ubuzima bwiza ibuka ntabwo ngiye kukubwira hano ku bijyanye n'ubuzima kugira ngo ujye gucuruza ntabwo ngiye kukubwira kugira ngo ujye kwamamaza ku muhanda ngo mukore ibi n'ibi oya utere uburezi arabwibanza niko abakuru babivuga kampani nakubwira ati mbere yo kujya gufasha abantu kugira ubuzima bwiza banza wihereho uwo bwawe niyo mpamvu ntege twe none ahangaha kugira ngo mbashe kugusobanurira ubashe kumenya ese none ku bijyanye n'ubuzima ni gute nagira ubuzima bwiza ese ni gute nafasha umuryango wanjye none urangiza uzabone gufasha mugenzi wawe ufashe n'abandi kuko ijambo ry'Imana ratubwira ati imirimo tuzakora muri nosi niza duherekeza ubuzima bwabo muzasevinga kubw'amakuru meza watanze n'ubundi bazagusabira umugisha kandi uwo mugisha uzawubona Yes, dukomeze niyo mpamvu mugiye kuzigusobanura kugira ngo umenye uburyo uzazikoresha wowe ubwawe n'umuryango wawe ndetse n'undi uzamenye uburyo wamufasha ino ya mbere tujye guheraho bayita C247 subiramo
C247. Iyi C247 akaba ari product, niyo brand name ya company dukunze kwita ngo ni everything in one, kubera yuko ni kano kantu kamwe karimo intungamubiri 2022 ziva ku bihingwa 140, ariko 100% ni natireri na bintu byo mu nganda birimo, ari byo binogame arabike no mafine mbandaza, ndetse ikaba ikozwe mu buryo bwa nanotech. Nanotech ni kwa kuntu ushobora gufata ibintu byinshi ukabikompress ukabishyira mu kantu kamwe. Aka ngaka ndaje mubwire ibintu bikagize. Nuramuka ukoresha imiti yo kwa muganga nk'uko nabikubwiye, umenye yuko umwe 60%, 40% ni zino gum arabic fine mabandazi biba bije kwangiza umubiri wawe cyangwa serire y'ubuzima bwawe. Ariko amakuru meza mufitiye muri yo C247 nubwiri sufreme ya kapsire cyangwa ya kanini, bino by'amagami arabike n'amafani mabandazi nta birimo, 100% ni natirere. Nkuko nakubwira abadokiteri 200 bicaye bagaterana bakavuga ati reka dukore ikintu cy'ingenzi. Ese wakwibaza kano kapsire kakozwe n'abadokiteri 200 wakwibaza kaba karimo iki? Nubwo ubona kari sufreme ya za amoxi, kano gafite gakozwe mu kano gashishwa k'inyuma gakozwe mu bishishwa by'indimu. Indimu ifite ubushobozi bwo kubika ikintu kikamara igihe kirekire kitangiritse. Niyo mpamvu rero harimo ubwoko 12 bw'imbuto, 12 bw'imboga, 14 bw'ibyatsi byo mu gasozi, ndetse na 12 bw'ibihumyo biboneka mu Burusiya no mu Yapani. Kuwe mpamvu y'umwanya reka nse nkukubwira kuri buri kamwe kose byibura ubashe kumenya esira C247 ikoranye ubuhanga yabirimo iki. Mu bwoko 12 bw'imbuto harimo urubuto bita runo rubuto rwa mbere bita ikinyomoro gishinzwe kurinda ibibazo by'amakanseri, hakazamo inyeri ubwoko 5, ino cranberry ishinzwe kurinda urungano rw'inkari, blueberry ikaba ishinzwe kubuza umuntu gusaza, ndetse strawberry kurinda ibibazo by'umutima, blackberry kurinda ikibazo cy'ibihaha, ndetse na bilberry kuringana isukari mu maraso kugira ngo itaba nyinshi cyangwa ikaba yaba nkeya. Hakazamo cheri n'urundi rubuto rushinzwe kurinda ibibazo by'umutima, amapome kurinda ibibazo by'amaso, igipapayi turagikoresha ariko bishishwa n'imbuto turabijugunya, kandi nibyo umubiri wacu ukeneye. N'abaganga cyangwa n'abagorozi biriya tujugunya nibyo bakoramo imiti. Niyo mpamvu ibyo byose rero abari abadokiteri babikoze babishyira muri ya kapsule imwe wabonye irimo ishinzwe kurinda ibibazo bya parade digestif. Orange ishinzwe kurinda ibibazo byari byo byose by'ibinure bidakenewe mu mubiri w'umuntu. Ino grapes nayo ibonye mu gihugu cy'Ubuhinde, ina ishinzwe kurinda ibibazo by'amagallstone cyangwa na appendice kugira ngo utabe ikibazo cya appendice. Dari uri ku meza ugahekenya urimo kurya umuceri ugahekenya ibuye ukanga gukira kugira ngo abantu muri kumwe ku meza batagura peti. Ariko reka mubaze gatoya, nese ko bamwe bamira munda niho hari puberi. Niyo mpamvu rero iyo appendice yuzuye barakubaga bakayivanamo, ariko iyo ukoresheje ino C247 iraza kavidura y'amabuye yose agasohoka mu myanda. Hakazamo inanasi ariyo pineapple ishinzwe kurinda ibibazo byabyo byose by'ibibyimba. Hakazamo ubwoko 12 bw'imboga, ino persil ishinzwe kurinda ibibazo by'ama kanseri ya prostate. Prostate ubundi ngo ni kanseri yajya gifata abapapa barenga imyaka 35 40, ariko ubu ngo n'urubyiruko rurayirwara. Ino kari ikaba ishinzwe kurinda ibibazo byabyo byose by'ama oxida mu mubiri w'umuntu. Spinach kurinda ibibazo byabyo byose by'umwuma. Wheat grass ikaba ishinzwe gufasha imitsi y'ubwonko, ndetse zino Brussels ni udushu dutoya dushinzwe kurinda ibibazo by'amakanseri, byose biri muri ya kapsule imwe. Ino broccoli kurinda ibibazo by'amakonstipation. Choufleur iyi ngiyi reka mubaze, hari igihe ntabwo washobora kuba uzi guteka ariko ntabwo uri umuhanga cyane mu guteka, uri ushobora guteka ifiriti rimwe amavuta ukahita uyamena, sibyo? Niyo mpamvu rero iyi ngiyi ishinzwe kuvana amatoxike aza mu mubiri wawe, kubera yuko ubushakashatsi buvuga yuko niba ushaka kugira ubuzima bwiza amavuta ujye uyarya utatetse, kubera ubwayasohoka mu ruganda acyamukije cyangwa atetse. Kwa kuntu yacyamutse akenshi azagenda y'ubwayo ahinduka uburozi. Niyo mpamvu usanga indwara nyinshi z'imitima, imivuduko, amakanseri, izindi ndwara nyinshi nyinshi zino zitandura zagwiriye. Ino beet ikaba ishinzwe gufasha
cyane cyane ku myororokere. Usanga umugore aratwite ngo arazengererwa ishinzwe kuzamura amaraso mu mubiri w'umuntu, ndetse iyi ngiyi ikaba ishinzwe ku karoti, ikaba ishinzwe kurinda ibibazo by'amaso n'indwara z'uruhu, ndetse iyi ngiyi garlic ikaba ishinzwe kurinda ibibazo by'umwijima. Hakazamo ibyatsi byo mu gasozi, nibyo nakubwiye ngo ni abadokteri, ubwoko 14. Nibyo nakubwiye ni abadokteri, ndetse bafite tekinoloji ndende iruta twebwe iyo dufite. Ni abahanga. Muri biyoloji twize yuko urubobi rushinzwe ari umuti, ariko twebwe tekinoloji dufite ntabwo twarubyaza mu musaruro, kawumbwiza ukuri. Ntabwo tuzi ko ari umwanda. Ariko bariya bo bafite uko baruhinga bakaruproducinga, rurimo rushinzwe kurinda ibibazo by'amakanseri. Ukoresha ino product ntabwo ushobora kurwara amakanseri. Niyo mpamvu rero umuhanga avuze kwirinda biruta kwivuza. Ndimo ndakubwira bino kugira ngo umenye uburyo wowe ushobora kwirinda. Ariko rinda n'umuryango wawe, rinda n'inshuti zawe. Harimo byose biri muri ka kapsule kamwe. Harimo lemon grass n'umucyayicyayi. Urimo ushinzwe kurinda ibibazo by'umuvuduko w'amaraso. Abantu benshi umuvuduko w'amaraso ubamereye nabi. Melissa umuravumba ushinzwe kurinda ibibazo by'ama stress. Ibuka ko stress ubwayo ari free radicals, ari ibyangiza karemangingo. Niyo mpamvu ujya wumva ngo stress yishe umuntu, ngo stroke yavutse, ngo umuntu yishwe n'umutima kubera stress. Niyo mpamvu stress nayo ubwayo ni free radicals. Ibyatsi by'ingano bishinzwe kurinda ibibazo bya mental problem, ndetse n'ibi byatsi bindi bishinzwe kurinda ibibazo by'umwijima. Hakaza bino byatsi igisura bishinzwe kurinda ibibazo by'impyiko. Abantu benshi barwaye impyiko bari ku madialyse. Niyo mpamvu zino zose bino byatsi zino bihingwa byose biri muri kaga kapsuli kamwe. Hakagarukamo ubwoko 12 bw'ibihumyo cyangwa mushroom biboneka mu Burusiya no mu Buyapani. Amazina ni mu Kiyapani, kanse nk'uyasoma kugira ngo ejo utazagera mu Buyapani ukaba wakwicwa n'inzara. Icya mbere imemasutake reshi kodiseusi chaga agariko nimesima chitake kawaratake iratake ya mapishitake zuling. Mvishamo ijambo ligarukamo cyane rihe take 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 take. Urakoze cyane take. Take ubu no mu Kiyapani bivuga ngo kwataka, bivuga kurwanya. Iyo hagize indwara ishaka kuza mu mubiri wawe, ubwo ibasha kuyataka ikativanaho. Niyo havuye ibirira jambo ngo kwataka, ngo kanakanya tatse. Niyo mpamvu rero iyo hagize indwara ishaka kuza mu mubiri wawe ibasha kuyataka ikayivanamo. Kubera impamvu uyu mwanya reka nse nkukubwira kuri bino bitatu byonyine. Harimo kino bita Codiceps ishinzwe kongera ubushake ku bashakanye. Hakaza ino chaga ishinzwe kurwanya ikibazo icyo ari cyo cyose cya virusi. Niyo ngeze hano nsa nkuwitonda gatoya. Tuzi ko habaho virusi z'ubwoko bubiri. Hari virusi ikira na virusi idakira. Nizo zonyine zibaho. Iyo ukoresheje ino si 24/7 kuri uwo muntu ufite virusi zikira, harimo izo za COVID, COVID-19 ni virusi ikira. Umuntu afite flu ni virusi. Hari afite bya bicurane za influenza ni virusi. Ngo umubu wakurumye ugusigamo virusi, virusi ikagutera fever. Twebwe hano mu Rwanda tuyita malaria, ariko mu bihugu byateye imbere bayita ni fever. Na izo zose zirakira. None kuri wa muntu urwaye ya virusi idakira rero. Harimo ino mesima ishinzwe kurwanya ibyonnyi by'abasirikare b'umubiri. Ndetse hakaza ino agarikon ishinzwe kurwanya ikibazo cy'amabakteri. Ndetse hakaza ino zulin ishinzwe kurwanya ikibazo cy'impyiko. Zino komponenti ijana na mirongo ine nk'uko nazikubwiye ziri mu gakapsuli kamwe ka kanini nakubwiye. Nufata ka kanini kamwe uzafasha zino ntungamubiri zose urimo kureba. Vitamine 29, amino acide 18, anti-aging enye na longevity preference enye, ndetse na anti-aging eshanu. Niyo mpamvu rero nufata kano gakapsuli kamwe uzafashe zino ntungamubiri ijana na mirongo ine. Bino bihingwa ijana na mirongo ine uzabifatiye rimwe. Kubera yuko nko nakubwiye ni everything in one. Ni ibintu byinshi biri mu kantu kamwe. Nufata kano gakapsuli kamwe, uno ni umumaro ibasha kukurinda ngaho kugabanya ibinure bidakenewe, gukontorora isukari mu maraso, kongera kubashakanye irabafasha kuvana amatoxike mu mubiri w'umuntu, kurinda DNA ndetse no gufasha kuba circulation y'amaraso, kurinda ibibazo by'ama diabete, imitima, zino zose ubona. Ndetse ikaba ikoze
ijana ku ijana nubwo ari natirere ya sisiteme ya nanotechnology ni ukuvuga ngo bafashe ibintu byinshi babikompresa babishyira mu kantu kamwe, hakaba ari sisiteme bakoresheje ya Cyanotech. Cyanotech ni ugufata ibihingwa byinshi bakabisya ku buryo biba bigira agafu ariko bikaba ari natirere, nta kintu cyongerewemo cyangwa ugasanga ngo hari ibintu byagiyemo cyangwa hari ibintu byavuyemo. Oya, kubera ko na biriya bihingwa babihingisha babihingana ubuhanga ku buryo biba bifite oracle value. Mu bijyanye n'ibihingwa kugira ngo inite babipimamo bareba yuko byujuje, babipima muri sisiteme ya oracle. Si ibyo byonyine, nuramuka ufashe kano gakapusire kamwe uzabasha kuba kwirinda zino ndwara uko ari ijana ndetse no kwivura. Tutagira ngo amazina y'inka cyangwa amazina y'umuntu, reka nse nk'usoma ano mazina. Hari diabete y'ubwoko bwa mbere, hypertension, kanseri, stroke, gucika kw'imitsi, umwuma, rubagimpande, umutwe udakira, amaberiberi, amabronshite, indwara z'umwijima, amaguta, amagwatire, amasinizite, kwihutisha vaginitis, kuko kurasa abakobwa usanga barimo kuribwa mu myanya y'ibanga, edema, ni kwa kuntu bajya mu mihango bakaribwa, ndetse kumanuka hano hasi kubura ibitotsi, harimo no kuzamura kongera intanga ku bashakanye. Niyo mpamvu rero ino product, ino brand, ino company, izi nizo ngiye kukubwira zigenda zifata umunota umwe, umunota umwe, umunota umwe, umunota umwe. Ni iyi ngiyi nizere ko wayumvishije, wayikurikiye ndetse wanasobanukiwe. Hayitazi ni product nziza cyane bita Complete Phyto Energizer. Subiramo, Complete Phyto Energizer. Ni product nziza cyane irimo intungamubiri 16,000, bakaba barikoze barebereye kuri iriya ya mbere. Hari abantu batayemerewe iriya ya mbere, umugore utwite, umugore wonsa n'umwana uri munsi y'imyaka 15 ntago yemerewe, kubera yuko harimo ibishinzwe kubuza umuntu gusaza. Nuwo kuyihaye umugore wonsa azaba agiye kubuza umwana we gusaza atarakura, usanga arugwingiye. N'umugore utwite nawe nuko, n'umwana uri munsi y'imyaka 15 bagikura. Niyo mpamvu rero bahise bakora ino Complete Phyto Energizer. Iyo yemerewe abantu bose, urabona intungamubiri zigize iriya ya mbere nizo n'ubundi ziri muri iyi ngiyi ya kabiri. Yes, dukomeze. Etazi ni product nziza cyane bita Resto Life. Urumva harimo amajambo abiri kuri Restoringa ubuzima. Hari umugabo nakunze bita Dr. David Sinclair, no muri Harvard University, n'afite inzozi yo kujya kwiga muri New University. Yakoze ubushakashatsi avuga ngo uyikoresheje neza ushobora kubaho imyaka 125, kubera yuko harimo akano kantu bita Japanese Notweed. Japanese Notweed ishobora kongera 30% y'uburambe. Hari umumama bita Oprah Winfrey, ni umunyamerikakazi w'umubiliyoneri. CNN yaramubajije kubera icyo adasaza, arangije aravuga ati mu myaka 10 ishize yamenya M Global akoresha product yayo bita Restorative. Afite imyaka irenga 70 ariko agaragara nk'umufieme w'imyaka 28 32. Niyo mpamvu rero ino product nziza, nkuko nakubwiye ino Japanese Notweed ishobora kongera 30% y'uburambe. Si ibyo byonyine, ibasha kurinda mitochondria. Mitochondria ni power housing ya selile. Hano rero iyo mitokondiri yangiritse, ni hano usanga umuntu afite ikibazo ngo cyo gusaza imburagihe. Ugasanga umusore afite imyaka 40 ngo ariko amfite uruhara, ngo afite iminkanyari, ngo arasusumira, ngo ubona afite imyaka 50 ngo amaso ye ngo ntago akireba, n'abandi bafite ngo ni munsi y'iyo myaka ngo ntago akireba. Cyangwa ugasanga igice cy'umubiri byatangiye za rubagimpande, za pararize, za hato na hato. Ino ni product nziza ishinzwe kurestoringa selile zayo zangiritse, ndetse ikaba ishinzwe promoting sensitivity ya insuline kuri ba bandi barwara ama diabete. Ibasha kuri storing ama selile sa selile zikabasha uno kugira ngo diabete ibeho. Niyo mpamvu nakubwiye kwa muganga indwara zivura ama indwara ziterwa n'ama selile biragoye kuba bazivura, kubera yuko ubu ni bwo kugira ngo urware diabete nta kindi kintu kiba cyarwaye ni pancreas. Pancreas irarwara, yarwara ugasanga yo ubwayo ntabwo ibasha gusekureta insuline ku giti cyayo. Noneho ugasanga kwa muganga wa muntu arwaye diabete bagafata icyemezo cyo kumwinjekta inshinge, kuzaza yitera inshinge za buri munsi. Ariko nukoresha ino Restorative ishinzwe kuzaza restoring selile
pankereya igende ibe normal ibashe gusecreta insuline ziri normal kwa muganga w'ubwana afite uburenganzira bwo kukubwira ati hagarika kwitera inshinge ndabona wakize niyo mpamvu rero dukorana dufashanya turafatanya no kwa muganga niyo mpamvu rero ino i promoting sensitivity ya insuline ikaba ikozwe mu mizabibu itatu harimo uzabibu umwe bakora amazina advice yo kwa padiri niyo mpamvu ujye ubona abapadiri batajya bapfa gusaza kubera bafata kariya kadivayi ka buri munsi niyo mpamvu ujye ubona abanyamerika cyangwa abazungu ugasanga bari ku meza bafashe kano ka veruje cyangwa ugasanga barimo kugenda barya utuntu ugasanga umusaza afite imyaka 90 aritwara n'imodoka ako twebwe imyaka 60 ngo ntashaje imyaka 60 ntabwo ariyo gusaza hari umuganga umwe wavuze ngo nta mudokita uzakuvura gusaza ahubwo niwe ugomba kuzabyirinda hakiri kare ayo ni amakuru meza ngufitiye rero ni n'amakuru meza nkuzaniye yo kuba wabasha kugira ngo ugire ubuzima bwiza ubashe kubaho atari kugira ngo uzasaze urwaragurika indwara nyinshi ahubwo uzasaze umeze neza hahita ni product nziza cyane dusoza ariyo product ya nyuma ikoze mu buryo bw'amakapsule iyo bita coreduce harimo amajambo abiri nanone cholesterol reduce ikaba ikozwe mu mushongi w'amafi ariyo bita tuna na saladine hakaba harimo omega 3 ishinzwe kubaninga ibinure bidakenewe ku mubiri w'umuntu iyo reka mbanze nkubaze gatoya urabizi yuko twoga buri munsi cyangwa twoga kabiri ku munsi mu gitondo roze nimugoroba ugiye kuryama urongeye roze ariko se ko twirwa dukora isuku hanze utekereza ryari kuzakora isuku mu mubiri ikindi nakubaza wanyuma ariko utari umuhanga cyane benshi barya inyama ariko umukozi isahani wariye w'inyama umukozi awugisha isabune n'icyogesho ntabwo uri umuhanga wo kujya gufata agasabune ngo ujye kozamo imbere ariko se wibaza amavuta yagiyemo imbere menshi none azava mate ese wibuka gukorera maintenance cyangwa isuku mu mubiri w'imo imbere wakoramo isuku ryari niyo mpamvu rero abadokiteri bacu nk'uko babibonye badukoreye product nziza bita coreduce irimo omega 3 ishinzwe kubaninga ibinure bidakenewe mu mubiri w'umuntu ndetse no kuvana imyanda mu mubiri hakaba harimo DHA ishinzwe gufasha kubijyanye n'ubwonko na EPA ishinzwe gufasha kuba mama kugira ngo babashe gusekureta amashereka ari strong ndetse na vitamine E ishinzwe kurinda ibibazo byo aribyo byose by'amaso rero n'umupapa ntabwo yishimye ntabwo arimo araseka rero umutima we wiwe ukuntu umeze rero ahangaha bino binure biriho hano ni hantu usanga umuntu azamutse ahantu umutima urateye cyane umuntu agwa si nago ngo umutima urafeyirinze yajya kuryama ngo umutima ugatera akababara byato na hato kubera ko amaraso aramanuka hano nagira nasanga zino binure birimo hano imbere ano ma bloke amaraso agende gakeya bituma umutima pushinga cyane ndetse niba ujya wumva ngo umuntu ngo yishwe n'umutima nta kindi kiba cyabayeho ni umutsi uba wacikiye hano hejuru cyangwa ukajya kumva umuntu yishwe na stroke ni umutsi amaraso amanutse ageze hano asanga abura inzira ndetse itsinda agera hano umutsi ukaducika niba ucitse umuntu ahita yitaba Imana mu mwanya ariko nukoresha ino product nziza cyane bita coreduce iraza yoze bino binure birimo hano mu mutsi amaraso abashe gutambuka neza gutya ku mutuzo hazi ni product nziza cyane bita mychoco ino mychoco ni product nziza cyane bakoze barebereye kuri ba bantu badakunda ibinini urugero umwana n'umugurira imbuto arahitamo urubuto rumwe bitewe n'ibara ry'urubuto akunda icya kabiri n'umujyana kuri supermarket akabona shokora umenye ko ufite amahitamo abiri yonyine uzamugura shokora imwe cyangwa umugure shokora nyinshi ebyiri nyinshi bitewe n'amafaranga ufite niyo mpamvu abadokiteri bacu bahise bareba baravuga ati abantu bose muri rusange bakunda shokora bafashe shokora bahita bashyiramo complete ya complete nufata ino mychoco uzasanga ino complete ubashe gufata za mbuto za mboga bya bihumyo bya byatsi byo mu gasozi bivura ndetse bahita bashyiramo na DHA ishinzwe gufasha cyane cyane ku bana kugira ngo babashe kugira bagire development y'ubwonko ndetse na concentration y'ubwonko ndetse si n'ibyo byonyine n'abantu bakuru bayikoreshe ibashe kubafasha kwirinda ibibazo by'amakolesterole kurufasha kugira ngo hatabaho ikibazo cy'amakomplikasiyo y'umutima kurwanya ibibazo by'amakanseri gufasha sirikulasiyo y'amaraso kugira ngo hatabaho ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso kugira ngo habeho irinde za rubagimpande no gusuzumira kurinda ikibazo cyo kuba habaho ikibazo cy'amadiyabete y'ubwoko bwa kabiri ishinzwe kugaburira akarimangingo gufasha akarimangingo gukomera ndetse no kubalansinga sisiteme imunite
ndetse kuvana amatoxike mu mubiri umuntu kuri ba bandi banywa inzoga n'itabi, ugasanga rukuru zababaye nyinshi mu mubiri cyangwa umuntu ngo yanywe inzoga ngo yabyukiye muri za hangova. Iriya principe y'ubusinzi bavuga ngo umuntu yasinzwe yanyweye ngo kugira ngo inzoga zigushiremo ngo unywe izindi, imva iyo principe, ibyo ntabwo ari byo. Ni principe y'abantu b'abasinzi yaba n'ibyo kwishyigikira mu bintu bitari byo. Ubundi bwo iyi mayichoko ishinzwe kugabanya alkoro nyinshi mu mubiri w'umuntu, ikaba ishinzwe gufasha kubashakanye, irabongera ubushake, ikongera imbaraga, ndetse ikaba ishinzwe kuvana ikibazo cy'amatoxike cyangwa uburozi buba buri mu ruhu. Hagiye usanga umuntu cyane cyane ku bakobwa ugasanga ngo ku mubiri wiwe agakanda akavamo ibintu bisoka byirukanka cyane, kubera yuko ari imisemburo iba itaringaniye, ndi cyangwa mu mubiri wiwe hakaba harimo imyanda myinshi, ugasanga agize ibintu by'ibibyimba akazabahura bakanda bakanda asokamo ibintu. Iyi ngiyi ishinzwe kuyivanamo, ndetse n'abantu bose n'abagabo bibabaho, ndetse ikabasha gufasha babandi bakora exercice cyangwa sport. Nk'iyo umuntu usanga ugiye muri sport cyangwa muri gym bakamubwira ati fata amaproteine. Izo proteine ni ibintu biba byavuye mu nganda, ni ibindi biza bikangiza umubiri wawe. Ahubwo iyi ngiyi ni mayichoko nziza cyane kuri abo bakora siporo ndetse n'abandi basanzwe muri rusange, ikaba ishinzwe gufasha concentration y'umubiri wawe, ndetse ikaba ishinzwe gufasha abantu baba bananiwe, igabanya umunaniro, ishinzwe kongera intanga kubashakanye bamwe bakora imibonano, ikaba ishinzwe kugabanya ikibazo cy'umutwe. Kuko kunsa umutwe urakurya headache kwa muganga byarabananiye, inon product nziza cyane ibafasha, ndetse ingi ikaba ishinzwe gufasha cyangwa kureba uburyo amaraso atembera mu mubiri w'umuntu, ndetse no kuregerariza cyangwa kuringaniza uturemangingo mu mubiri w'umuntu. Ndetse akaza product nziza cyane dusoza, akaba ari product yatwaye ibikombe cyane, ariyo bita Leven Alkaline Coffee. Subiramo, Leven Alkaline Coffee. Iyi ngiyi bayikoze barebereye kuri ba bandi bakunda kofi, ariko kofi ikibazo cyabo, ikawa ikibazo cyayo ngusanga urenyweye ngo umuntu ngo yagize umutima unatera cyane, ngo umuntu agasinzira, ayo makomplikasiyo y'umutima akamutera kuzaza gufeyiringa k'umutima. Ibyo byose abadokiteri wacu nkuko nakubwiye 200 baricaye bareba igisubizo, bareberera buri mwe wese, baravuga ati se niki twakora kugira ngo niki nacyo gikemuke. Bafashe ikawa ya mbere nziza cyane iboneka mu bihugu by'Abarabu bita Arabica Coffee Beans, bakoramo cafeine. Iyi Arabica Coffee Beans nayibonye mu gihugu cy'Ubuhinde, natwe kampani yacu ifashe ikuramo cafeine. Ubu nk'ingi ishaka wazaza ujya mu bihugu by'Abarabu ntabwo ikunda kuboneka, ariko barifashe bakoramo cafeine, bahita bashyiramo iyo bita Complete Phyto Energizer. Uribuka yuko ya Complete irimo za mbuto za mboga, n'uyikoresha ino kofi yacu ishinzwe kukurinda za ndwara uzi. Ariko tukaba dufite kofi eshatu, iyo bita Original ndetse na Cappuccino, hakaba harimo intungamubiri 16,000. Muri zino kofi rero zose ni nziza, zifite umumaro umwe, ariko zitandukaniye ku muhumuro, uhitamo kofi bitewe n'iyo ukunda. Hakaba n'indi kofi nziza cyane yaba diabetic, isukari yayo 100% ni natirele, ni icyatsi bita stevia. Kino cyatsi bita stevia ni icyatsi kiryohera inshuro 300 kuruta isukari, ndetse kikaba gishinzwe kunormaliza amaraso mu mubiri w'umuntu, kikaba gishinzwe kuringaniza kugira ngo utabe ikibazo amaraso, kugira ngo utabe ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso, kikaba gishinzwe kurwanya ikibazo cy'amabakteri, kikaba gishinzwe kurwanya ikibazo cy'amakalsiyumu, ndetse ikaba ishinzwe gufasha formation y'amakalsium, ikaba ishinzwe kurinda ikibazo cy'ama antioxida iyo ari yo yose mu mubiri w'umuntu. Niyo mpamvu zino kofi zacu nk'uko nzibasobanuriye zifite imimaro zihuriyeho. Umumaro wa mbere kuringaniza acide na base cyangwa pH level, ikaba ishinzwe kurinda ikibazo cya kanseri iyo ari yo yose, ikaba ishinzwe kurwanya ikibazo cy'amarubagimana no gusumira, ikaba ishinzwe kurwanya ikibazo icyo ari cyo cyose cyo gutsindwa k'umutima, si ibyo byonyine, ikaba ishinzwe kurwanya ikibazo cyo kurwara diyabete y'ubwoko bwa kabiri, ikaba ishinzwe gukontrola amaraso kugira ngo utabe ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso. Abantu benshi umuvuduko wabaye umuvuduko, bamwe batangiye kuwufata nk'aho ari umuco, kandi ni indwara irimo guterwa n'ibyo turya. Niyo mpamvu rero ndahari kugira ngo mufashe, kugira ngo dufashe n'abandi babeho kwirinda no gukira no kwivura. Ndetse ikaba ishinzwe gufasha cyane cyane ku bashakanye,
aricyo bita sexual vitality, aricyo usanga umugabo n'umugore barabanye, ugasanga umugore arimo kwitinza mu kikoni kugira ngo usanga umugabo yasinziriye, cyangwa umugabo akitinza mu kabari cyangwa kuri televiziyo kugira ngo asange umugore yasinziriye. Icyo kibazo cyose kirakemuka, ndetse ishinzwe kongera inanga ku bashakanye, kongera ubushake. Ndetse si ibyo byonyine, umugabo ugasanga akoze imibonano isezerakiriwe umwanya, cyangwa umugore ngo nta mavangingo afite. Ibyo bibazo byose byose irabikemura ino kofi yacu, ndetse ikaba ishinzwe kugabanya ikibazo cy'ibinure bidakenewe mu mubiri w'umuntu. Product zacu nziza ni izi ngizi. Nizere ko wakunze product za kampani yacu. Turahari kugira ngo tubashe gufasha abantu ku bijyanye no kugira ubuzima bwiza. Nzi gusobanuriye nihutisha mu rwego rwo kugira ngo ubashe gusobanukirwa, ariko zikora byinshi birenze ibyo nakubwiye. Niba wayikunze uraza gutypinga muri chat box cyangwa ucommentinge, utange comment kuri product wakunze cyangwa na product wakunda. Ushobora kuba watwandikira kuri ya email cyangwa kuri telefone ukaba waduhamagara, mu rwego rwo kugira ngo tubashe kuba twabakora delivery cyangwa twaboherereza cyangwa twabafasha, mu rwego rwo kugira ngo ube wazibona. Izo ni product nziza, ni product zacu zemewe ku rwego mpuzamahanga, ntabwo hano mu Rwanda gusa, ni ku rwego mpuzamahanga. Niyo mpamvu abadokteri bavuze ngo ubeho kugira ngo oya urya kugira ngo ubeho, nurye nubeho kugira ngo urye. Ibyo kurya kandi aba ari byo bitunga umubiri wawe. Yes, murakoze cyane. Mwari muri kumwe na Man of God, House Achiever, Gold Executive Prime wa company ya Alliance Motion Global. Kuri pariti ya kabiri tugiye kugeraho, ni pariti izakurikiraho next time, ni pariti y'uburyo ushobora kuba wabona zino product, ndetse n'uburyo wakora amafaranga meza muri kampani, nk'uko nabashe kubabwira ko kampani ifite misiyo yo gufasha abantu kugira ngo babashe kwiteza imbere, abantu babashe kwivana mu bukene, abantu babashe kuba abamiliyoneri, bagiye babashe gutunga amafaranga yabo bigengaho, bafite umutekano, bafite freedom, ndetse babashe no gutegura retirement cyangwa amasaziro yabo. Yes, murakoze cyane. Ndabashimiye ku mwanya mwiza mwaduhaye, ndabashimiye ko twagiranye audience nziza. Ibindi byo murachatinga muri box, muri comment, then ibibazo mwaza kugira na kibazo mwatubaza, Imana ibaho umugisha. Ndabakunda cyane. Next time subscribing, ndetse ubashe gukurikira ikigano kizakurikiraho ubutaha. Imana ibaho umugisha.